muraho neza bakunzi ba Delight TV nge ndi umuza Gisele nk'ibisanzwe ndabasuhuje cyane aho mwe mwese nizere ko mumeze neza abatameze neza namwe mukomeze kwihangana Imana iraza kubigenza neza nk'uko bisanzwe rero murambategurira ibyiza niyo mpamvu mbabwira ngo batarakora subscribe bayikore uyu munsi nabazaniye umutumirwa mwiza umubyeyi mwiza nibiri mu gikari Abagore banavuga ngo bazina. Ninabazina ariko ni mu gikari niko nakunze. Mu gikari kwa mimi. Yego. Turakwakiriye. Merci beaucoup. Urakoze cyane kunyakira. Mu rugo rwiza. Yego. Byo ndi kubona. Mu rugo rwiza, umuma mukeye. Urakoze. Ndumva nishimiye kuganira nawe uyu munsi. Nanze nuko. Ego. Hanyuma Mimi amazina ye na yahe atari Mimi mu gikari. Kuko ni byo tuzi kuri YouTube. Hanyuma amazina na yahe. Amazina yanjye ni Umuhoza nyine nkabazina hano Umuhoza Ange Mimi. Yo mazina yanjye ubikindi ni iki? Nyine ndi umunyarwanda kazi. Mba muri Amerika, ndi umumama, mfite abana babiri, umukobwa n'umuhungu, ndi umu YouTuber, ndi umu entrepreneur, umumama entrepreneur, n'umu philanthropist, ndi CEO wa The Rwandan Village Project. Ya aba nyine nanagezaho abantu ibiganiro kuri YouTube ibiganiro ndegura abana naganira n'abantu kuri Instagram nkaha abantu bivuga rwo kuza no gutanga ibitekerezo byabo kuri Instagram nyine muri live ya nibyo nini ndumva ufite ibintu byinshi kandi uri n'umubyeyi ibyo bintu bigenza gute kugira ngo bikore byose urumva nka YouTube na Instagram ibintu byo gukora ibiganiro ni hobby ni ibintu nkunda ni ibintu nishimira ni yo free time yanjye ni yo me time yanjye ni ibintu mba nkora kugira ngo nishime nishimisha bituma nanone mfite mind iri creative cyane ni outlet yo gusohora creativity yanjye na YouTube na Instagram mba numva ari ibintu nkora kugira ngo nduhuke mu mutwe ibyo gufasha abana ni calling yanjye nta kindi ngomba kubibonera umwanya ngomba kubikora ngomba kubibonera umwanya mba numva ariyo nshingano Imana yampaye ariwo murage nshaka gusigira abana banjye banumva comment dire ari wo musanzu w'ikiremwa nshaka gutanga kuri iyi si ari nacyo kintu numva nakorera nk'igihugu cyanjye nanone ni payback kuko nanjye ndi umwana narafashijwe cyane aho ngeze kugeza ubungubu narafashijwe cyane na n'ubu ndacyafashwa so mba numva ari payback ari umusanzu wanjye usibye nko gukora akazi gasanzwe ka buri munsi ibindi bikora kubera ko bishimiye yego niyo mpamvu mbibonera umwanya nanahoze ntekereza ko ndi bukubaze impamvu cyangwa ikintu cyatumye ushyiraho YouTube channel byari byagenze gute wabitekereje ute cyane ko wari wahereye ku bijyanye no kwigisha abantu guteka nanjye hari ako nigiyeho ndagushimira cyane niho nakumenyeye nize gukora bread twakoze video yawe uwo munsi nkibyiga nahise mbikora mbona birakunze nsanga ni ibintu byoroshye cyane byihuse hanyuma byaje bite
cyane ko cyari n'igitekerezo cyiza abantu bandi badapfa gushyira mu bikorwa vuba. So, gushaka gukora kwigisha na nigiye ibintu byinshi kuri interineti. Ikintu cyamfashije kwigisha, navuye mu Rwanda nzi gukora amandazi. Mvuye mu Rwanda nzi gukora amandazi, ariko nkoresha kwa kundi kwa nyine mu Rwanda upimisha ijisho n'ibiki. Ngera hano mara igihe narananiwe gukoresha ibintu bya hano, narananiwe gukora amandazi, byarananiye pe. Capati zo uzibagirwe, ndibuka najyaga nshaka capati, nkakora capati igapfa, nkakora capati zigapfa Akaza kandi ari nkazikora igiti. nijoro. Igiti nta nubwo nanagerageza n'izo gusukuma, nakoraga iz'amazi wajya guhindukizaho. Noneho nkashaka kuri interinete, noneho na interinete nibwo yari igitangira. Nkaho yari igitangira mu 2007, nibwo umuntu yari akimenya interinete nkabishaka, nkashaka kontenti nimwe mu Kinyarwanda, nasobanurirwa n'Umunyarwanda nkayibura. Haza YouTube. Haje YouTube, ibintu byinshi nkajya kubyigira kuri YouTube. Ariko nkabona ikintu kimbabaza ni uko wenda afite amahirwe yo kuba mbyumva mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza, ariko hari abandi bantu benshi batabyumva. Nkareba entourage yanjye y'Abanyarwanda, tungana b'abajene bakiri abaseribateri bibana, ugasanga nk'umuhungu w'umuseribateri yagusura cyangwa mwahuriye muri fete, ari so emotional kurya ibiryo byo mu Rwanda, kubera ko adaheruka kubirya, atazi ukuntu bitekwa, wenda waranavuye no mu Rwanda uri muto utazi guteka. Nyine nkavuga ati se ubu ngubu ni iyihe contribution njyewe nakora? So natangiye kwigisha guteka avuga nti ndashaka gusharinga ibyo maze kumenya, maze kumenya mbisharinge mu Kinyarwanda, ku buryo n'Umunyarwanda uri utumva wenda icyo Cyongereza cyangwa icyo Gifaransa, cyangwa ubona ibintu by'ahandi nk'ukuntu duteka isombe mu Rwanda siko muri Cote d'Ivoire cyangwa muri Kameruni cyangwa muri Congo bayiteka, authentic ya sombe urya ugahita wibuka ukuntu Yego. yatestingaga yo mu rugo, ino rya rindazi urya ukibuka irindazi ryo mu Rwanda. Nibyo ngibyo nashakaga kuguma kwigisha umuntu guteka ibintu nk'uko twabitekaga iwacu mu rugo, nk'uko twabitaga iwacu mu rugo. So nyine ndavuga se kubwa kuko nta wundi muntu uri kubikora, usibye ko niyo aba hari style ziratandukanye, ariko vraiment nashakaga kubyigisha mu Kinyarwanda, mu rurimi rw'iwacu, ariko cyane cyane Abanyarwanda wenda bari mu mahanga badafite amahirwe y'uko bafite umuntu ubigisha aho ngaho ako kanya. Ya biri mu bimwe mu byashimishije kubona title ziri mu Kinyarwanda, urumva nk'uko wabivuze hari igihe wajyaga gushaka ikintu ukandika wenda tuvuge nk'akawunga ukuntu bagateka kakabura koko, urumva ukavuga uti se bizagenda bite, ukabona ko harimo ikibazo cy'abantu bigisha guteka bakabishyira mu Cyongereza kandi ari Abanyarwanda, hari harimo imbogamizi nke. Ndabigushimiye cyane wise. Nta n'Abanyarwanda bari bahari muri icyo gihe no kubyigisha mu Cyongereza. Ndibuka ko nk'umuntu umwe wigishije guteka amandazi yari Umunyarwandakazi kuri website y'abanyamahanga, Okay. ariko ari website y'abanyamahanga, ari instructions zanditse mu Gifaransa, niwe nabashije kubona. Ariko kuri YouTube umuntu wenyine wari warashyizeho video arimo arateka yari umukomediye witwa Ramjan. So nashyizemo ngo guteka isombe, ndabona ngo guteka isombe ndebye nsanga ni komedi, nta nubwo arimo arigisha guteka isombe yazo birambabaza byatari, nkavuga ariko nanone ikindi hari kwita ku misatsi ya natirere, kwita ku misatsi no ku ruhu rwacu. Maze kubyara umukobwa wanjye nashaka kugira umusatsi wa natirere, nabona twebwe Abanyarwanda tuzi kudefiriza gusukisha, ariko ntabwo tuzi kufata imisatsi ya natirere. Kuvuga rero uko ndi kubyiga, reka mbyigane n'Abanyarwanda nabona bigishe, surtout que hari ingaruka nyinshi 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 zo kudefiriza umusatsi, nanjye namenye nyuma. Ndavuga no ibintu kabe bigomba kumenyekana,
tukamenya ingaruka zo kudefiniza deja na image du projecting ku bana bacu kwi gukunda umusatsi wacu banatahe kumenya kubitaho kwita ku rubi rwacu ya byari ibintu numva ngomba gusharinga wabonye kandi hari feedback cyangwa ibintu byiza bikugarukira wenda ubutumwa ku bijyanye n'ibyo wari umaze gukora cyane cyane nabonye feedback nabonye ibibazo abantu ba transitioninze bakava mu kudefiniza imisatsi sinzi impamvu ntigeze mfata umwanya wenda wo gusobanura impamvu njyewe navuye ku musatsi udefirije nkajya ku musatsi wa natifere sinzi impamvu ntigeze mbivugaho ariko ya nabonye feedback nyinshi na n'ubungubu umuntu aracyamuha nabonye feedback nziza ariko byaranshimishije ko byinspiringe n'abandi bantu benshi sharinga knowledge zabo kuri YouTube mu Kinyarwanda bakumva ko yes of it hari abantu bari interested yo kubyumva mu Kinyarwanda cyane benshi cyane cyane ko abantu benshi mu Rwanda ntabwo uko bakoresha YouTube siko bose bize hari nabize batuye icyo cyongereza gihagije cyane urega hari sinzi hari na connection ugira kumva umuntu ari kuvuga ikinyarwanda nawe uri umunyarwanda kumva ururimi rw'iwanyu na uruvuga n'undi muntu aruvuga bituma utuza mu mutwe nibaza ko iyo uyura uri mu mahanga ukomeza wumva ururimi rw'ahandi buri kanya uhora uri focus uhora ugomba gukoresha imbaraga nyinshi ariko iyo uri kumva umuntu mu Kinyarwanda uratuza kubera ko uba wumva ko nta effort ugomba gukoresha kugira ngo umuntu ntabwo ufite ubwoba bw'uko ari buvuge ntiwumve ibyo avuze ukamusubirishamo cyangwa uti no uri mu rugo uri aleze niyo feeling nanjye ngira iyo ndi kuvugana n'abanyarwanda cyangwa iyo ndi mu Rwanda ese mimi dukomeza wagiye kuri USA wagezeyo ryari wenda uratubwireho gatoya utubwire naho mutuye nyirizina mba muri Texas mba muri Texas maze imyaka itanu muri Amerika kwezi itandatu nabaye no mu Bubiligi imyaka 11 mu Bubiligi imyaka itanu muri Amerika nsazeye mu mahanga uheruka mu Rwanda uheruka mu Rwanda muri 2019 mbere ya COVID nziza ngo ariko waragarutse rero na vuba ngaha iyo COVID itaza oya sha ntago nashobora kuza mu Rwanda buri mwaka biba birujije turavuringa n'abana n'akazi ya ntago n'ubundi nta gahunda nari mfite yo guhita ngaruka ubu ngubu ntegereje ko COVID irangira nkabona okay. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ku nsanganyamatsiko cyangwa se topic tugiye kurebera hamwe ibintu bigorana cyangwa imbogamizi umubyeyi ahura nazo cyane cyane mu mahanga bwo tuze mu mahanga saruze hanze y'u Rwanda cyane cyane ya Afurika ubundi umubyeyi mu mahanga amerewe ate cyane cyane wa mubyeyi nyine uba ufite abana uba warabyaye afite abana hafi aho ngaho agomba kurera agomba kuha ikinyabupfura agomba guha buri kimwe cyose kugira ngo bakure neza ubuzima bwe cyangwa imibereho ya buri munsi ibimeze ite so ikintu cya mbere nibaza ko kirushya kuba umubyeyi uri hano mu mahanga ni community urumva hari igihe wenda uba uri hano utari kumwe n'ababyeyi bawe utari kumwe na mama wawe cyane reka mvuge mama wawe just that icyo ni cyo kintu cya mbere mbona kirusha kuba uri ushobora kuba uri wenyine cyangwa wenda ufite famiye ariko udafite mama wawe hafi aho ngaho n'umunsi wo kujya kubyara ngo mama wawe ahari iyo ugiye kubyara ni kumenya agaciro ka mama wawe
nko kubyara mama wawe adahari wenda byakubitiraho nyine mukanavugana ukumva wowe ntiwishimye ko adahari ariko nawe arahangayitse ko adahari so icyo ni ikintu cya mbere ebantu ku mwana gukura atabona nyirakuru adateteshwa na nyirakuru nyine duhereye ku bya hafi cyane ni mama wawe muri rusange ni community ubundi baravuga ngo take the village to raise a kid ariko village yawe abakumva bumva imyumvire yawe bashobora kugufasha cyane ni community yawe abo wakuriye abanyarwanda so ukuri kuba rero uri umubyeyi mu mahanga icyo kintu cyonyine cyane icyo kintu cya mbere kirarusha kuba uri kure y'abantu bawe ukavuga wenda abantu bakugirira impuhwe mbese ni support iteye ubwoba ni support ya morale ni support isanzwe yo kuvuga ngo mfite gahunda umwana mushyiriye tante wiwe mushyiriye nyirakuru urabona wenda umwana abana twakuze tujya kurara ku batante nyine kwa babyara bacu iki ukaba uzi ngo ibyo bintu ntabwo umwana wawe azabibona ntabwo azajya muri sleep azajya kuryama ku bakuza ngo habe bwa bufete urabona ubufete bwo kwita amazina ubufete ntazi muri weekend famiye zihure ibintu good memories zawe zose zo muri childhood ukaba uzi ko umwana wawe atazagira amahirwe yo kuzibona kubera ko ntabwo iyo community yawe ihari ikindi nyine kubera ko iyo community yawe idahari n'ukuntu twese tubayeho akazi ko mu rugo nta mukozi ntati kandi ujya gukora urabaga ukifasha ni wowe utegura abana kujya ku ishuri ni wowe ubajyana ku ishuri nimba batajya ku ishuri ni wowe ubajyana kuri daycare ni wowe nimba ku ishuri batajya ku ishuri ni wowe ugomba gutegura ibiryo byabo ukava ku kazi ukajya kubafata donc ibintu byose biba biri ku munota umunota ku wundi ku buryo iyo hagize ikintu kimwe gipfa cyica ibintu byinshi ku ruhande ubwo nimba muhari wenda ari wowe n'umugabo nimba ari wowe n'umugabo mwese mugomba kuba mufite timetable mugomba kurespectinga umwe arajyana abana ku ishuri mu gitondo undi arabafata nimugoroba umwe agomba kujya gukora kare undi agomba kujya gukora atinze donc ya dinamike ya famiye twebwe twakuriyemo mwese mu rugo mubyuka wenda mukitunganya mukajya ku ishuri papa akajya ku kazi mama akajya ku kazi cyangwa akaguma mu rugo wenda na mama akiryamira akaba umukozi akajyana abana byose ntabwo bihari donc umwana ijana ku ijana aba ari depending y'ababyeyi be babiri sometimes akaba ari umubyeyi umwe kuko ari single parent hagati aho respect ku ba single mom I respect you guys so much nubwo nanabivuga nk'aho ntabizi nagize igihe cyo kuba njyenyine n'abana papa wabo adahari turi mu bihugu bitandukanye so I know what I'm talking about ikindi ni uko umuco wawe ukuntu warezwe atari ko abana bawe bakura bakuriye mu rwanda mu muco wa kinyarwanda abana bawe bagiye gukurira mu muco wo hanze donc habaho iyo shock yuko hari ibintu ugomba kwiga hari ibintu ugomba kwadapta hari n'ibindi utazabonera umwanya urumva ko nimba ugomba kumekinga room y'imico ya hano hari ibyo ugomba kureka by'iwacu cyangwa wabisobanurira umwana nabisobanukirwa umukobwa wanjye yigeze kutubwira ngo sinzi ibintu yari ari kutubaza kuri dinosaur turarebana njyewe n'umugabo turaseka ngaho dore ko wiyemeje ngaho amazina ya dinosaur ntanakubwire unicorns cyangwa ibyo bintu byose fairies tooth fairies yakutse iryinyo n'ibiryinyo ryakutse ariko uramutse uyu musego ujye kuryiba ushyiremo amafaranga mbega kuri yaje urumva iyi mico yose umukobwa wanjye arambwira ngo tudekoretinge kuri halloween nkamubwira no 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 no
ejo bundi arambwira ngo nta nubwo ushaka guserebretinga ngo your dead parents. Oh. Cioè, in Kinyarwanda, non celebrating abantu bapfuye, urabareka bakwizeze, izo shoke zibaho hagati yawe n'umwana wawe, umwana gukura nyina wenda abona abandi bana bamukikirije bafite ba sogokuru ba nyogokuru hafi, wowe utabafite, hakazamo wenda n'ibintu biza hano bikaba byahasizwe. Umukobwa wanjye abandi bana bakitikaga imisatsi ye, ukavuga imisatsi yanjye strange, ni bizarre, ibintu nk'ibyo ngibyo, kumenya ko uri umwirabura nta tuzi mu Rwanda. Ibyo byose nyine ni ibintu bikubaho kubera ko uri mu mahanga. Nibaza ko biraruhije, twakuze tubona mama hari, papa, abakozi bamufasha, wowe nta mukozi, ni wowe n'abana n'ikikoni n'imashini, nyine ibyo udakoreye abana bawe nta wundi ugufasha, nta wundi uba kugufasha, ubwo nyine barabihomba. Ya kandi birumvikana ni ibintu bya buri munsi umuntu atagomba gusiba cyangwa gucika. Wapi nta wapi uvuze ngo ufashe break n'ukwitinda Birapfa. ukagenda uzi ngo wamufasha amasaha atatu, wamufasha amasaha ane, ariko nanone mu muco wa Kinyarwanda ntabwo bibaho gusigira umwana umustranger kugira ngo umuntu azave muri iyo mentalite avuga ati mfashe umunyamahanga umuntu ntazi, Yego. gusigiye umwana wanjye, ndamwishyuye, ndagiye, ndagarutse. Aho ngaho hari ahantu uba waravuye warageze ahandi. Ariko malheureusement niba udafite umuntu uguhereza umwana ngo ugire iyo break, cyangwa nk'ukuntu nyine mu Rwanda usiga abana mu rugo n'umukozi mugasohoka mukajya gusura abantu. No, hano abana n'ishakoshi ntibigiye gusura abantu, ugomba kuba twana kugeza igihe abana bawe babereye bakuru, kugeza igihe basigiye mu rugo, basigiye mu rugo. Legally hari imyaka utemerewe gusiga abana mu rugo, ntabwo wavuga ngo kubera ko bari mu nzu ndibuka mu Rwanda yaje kare nta mukozi uhari akadushyira mu nzu agafunga. Hano ntiwanatinyuka kuko uba uvuga ati okay, nta mpamvu ndabikora, polisi ibimenye baraza bantwarira abana completely ijana ku ijana babatware babanyake. So hari imyaka uvuga ati ndumva muri Texas kugeza ku myaka 13 umwana atemerewe kuba ari wenyine mu nzu, kugeza ku myaka 8 ntushobora no kumusiga mu modoka ngo ujye gufata ikintu muri store. So ni wowe n'umwana nyine, ubwo nyine nimba ukurikije urahera kuri zeru. Umwana w'imyaka 12 13 ntashobora kuba ari mu nzu wenyine, 13 ashobora kugumana na murumuna we. Ariko nanone iyo uzi ngo ikikoni kiri mu nzu, umwana wawe ushobora kumwizera agafata initiative ngo basinze reka tuyikubiryo inzu akaba arayitwitse. Uzi ngo nta nubwo ikikoni kiri hanze wenda ngo niho atarasohoka. No, nta nyine ni ibyo ngibyo, ni wowe n'umwana. Ese mwumva nta kintu bisiga nakita nk'igikomere umuntu aba agendana nk'umuntu w'umubyeyi, uba wumva umeze ute ibyo bintu byose unyuramo, cyane ko no kugira ngo umwana akure umurekere mu rugo nk'uko wari ubivuze, hari urugendo imyaka 10 iba ari myinshi, uba wumva nta kintu kimeze nk'igikomere kiba kiri ku mutima. Ugomba ndibaza utarebye neza, yes, byaba igikomere cyangwa bikaba umutwaro, bikaba burden, wenda ukanagirira n'inzika umwana wawe. So nk'umubyeyi ugomba kumenya, ugomba kubyirinda, ukiga kuba detaché, ukamenya guhumiriza, ukavuga ati no, ndashaka umubebisita, ngire me time. Ni ikintu cy'ingenzi cyane nk'umubyeyi
kuvuga ngo rimwe na rimwe ngomba kujyacinga n'abana banjye kagira me time. Abana hano muri Amerika batangira ishuri bafite imyaka itanu. It's a lot. Itanu. So turamushyira muri daycare cyangwa turamushyira mu ishuri atangira ishuri afite imyaka itanu. Ni ukuvuga ngo niba warafashe icyemezo cyo kuzakomeza kumugumana mu rugo kugeza agize iyo myaka itanu, ugomba kumekinga shuwa ko ugomba kuzajya ufata umwanya rimwe na rimwe ugakora ibintu, ugashaka uwo gusita, ugasohoka cyangwa ukaba wagasigira papa wabo, ukagira free time. Ariko nanone muri kuko muba mukeneye kuzajya mugira igihe muvuga ngo dusize abana twebwe nka couple na papa na mama turasohotse zatu tugiye gusura abandi bantu cyangwa turasohotse nyine hagati yacu. Kuko sometimes ngewe najyaga mbigira kuko nakoranaga n'abana, najyaga mvuga nti ufite nsigaye ntekereza nk'abana kuko I'm always hanging out with abana. Nimba ufite abana, ufite umwana mu rugo n'akazi kawe uri kwita ku bana, ukumbuye kwicara ukagira ikiganiro n'abantu bakuru. So utabyitondeye bien sûr wazagera aho ngaho ukumva ko umwana wawe ari umutwaro. Ariko ugomba kugira umwanya utecinga n'abana. Ariko nanone wumva nubwo iki kiganiro ari ku nyine ukuntu biruhije kuba umubyeyi, hari iyindi kote nanone iri wenda kote positive ababyeyi bari muri kino gihugu bagira kurusha abari mu Rwanda. Okay. Ni uko ugira bond, ubondinga n'abana bawe, umwana wawe mugira bond cyane, urukundo ruriyongera kuko muba muri kumwe. Kandi umwana n'umwana aragushimisha, araguseka uko byagenda kose. So umwana akongerera, sinzi wenda kuba uri hano mu mahanga ukaba uri kumwe n'umwana wawe 24/7, biguha umwanya wo kumenyana n'umwana wawe cyane kurusha uko twebwe twamenyanye n'ababyeyi bacu. Kuko twabaga twibereye hanze nyine, umukozi hanze, ishuri mu baturanyi n'ibiki, ugasanga umubyeyi ameze nk'umurume, you know. Ntabwo mubona umwanya wo, ariko hano uba wicaye muri salo, umwana akaza akakwicaraho akaguhobera ibiki. So biguha kundi n'umwana wawe umenya ibintu byose biri mu buzima bw'umwana wawe mu gihe ajya ku ishuri. Iyo agize ikibazo araza akakikubwira, umwana wawe kuza akaguhagiga akagufabwiza uwo akakubwira ngo ndagukunda, biri priceless, biri priceless. So nubwo urabizi ko ari ikibazo ku munyarwanda kubwira umwana ngo ndagukunda, ni ikizamini gikomeye. Ni ikizamini gikomeye, ni ikizamini gikomeye cyane pe biraruhije. Ariko demo nyine umwana wawe bikubwira, nawe kuba umufite aho ngaho hafi, umubona buri kanya, utuntu twose n'akantu gasyasha ako ariko kose akoze ubita ukabona kuko ahora hafi yawe. Ariko ya mu Rwanda nicyo kintu wenda kirakinga, yuko umwana muba mutegeranye cyane, uri detached cyane ku mwana. So biri very rewarding ku buryo uvuga ati ufite nta ijuma, nubwo biruhije kumwitaho, ariko iyo connection ufite n'umwana wawe ya ntacyo waye ewa ntacyo wayingana. Ese nk'umubyeyi nanone ndibaza ko uko biri kose ntabwo mubarera wenda ikinyarwanda byuzuye, kuko atariho muri nta ngaruka muba mubona bifite, wenda urebeye nko ku bana bamaze gukura, nta ngaruka ubona bifite nko ku bana b'abanyarwanda bakurira mu mahanga bitewe n'ukuntu bakuze. Hari ibintu byinshi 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 bibabura, cyangwa nta rubwo biri ngombwa ko babimenya. Wenda umwana ukurira mu mahanga nta rubwo aba ari umwana w'umunyarwanda, ntabwo aba ari umwana w'umunyarwanda na gato na gato. Wenda wamwigisha ikinyarwanda, ababyeyi bari dedicated
nkamwigisha kubyina Kinyarwanda, ariko imyumvire, Biragoye. imico biragoye. Ajya ku ishuri akamarayo amasaha hariya buriya ni saa 9 kenshi gukuramo karindwi, amasaha 8. Nk'umuntu uri ku kazi akamara amasaha 8 ari kwigishwa n'umuntu wa hano, ari kumwe n'abantu ba hano, akareba televiziyo, ibintu byose biba mu buzima bwe, nta na kimwe cya Kinyarwanda. Wowe urahari nka enka nyine nk'umubyeyi w'Umunyarwanda, ariko nawe uraza mukavugana mu Cyongereza akakubwira ibintu, wenda tuvuge nk'uguhana. Ntushobora kumuhana bya Kinyarwanda, Mu ntushobora gikoni. kumuhana bya Kinyarwanda. Hari umwana ubwira ngo ndagukubita, akakubwira ati ndahamagara polisi, kuko najya no ku ishuri akavuga ngo arakubitwa, naho bazaguhamagarira polisi. Usibye ko njye personnellement nta nubwo nanabishyigikiye gukubita umwana na gato na gato na gato, ni recours ya nyuma kandi ukamukubita witeguye, uzi impamvu, uzi n'uburyo uri bumukubite, ufite na controle yo kuvuga ngo ntabwo ndi kumukubita kubera umujinya cyangwa iki, ariko very last ni recours ya nyuma nyine. Byananiranye. Byananiranye nanone kandi ntuvuge ngo uri kubikorana umuzima, ukaba witeguye nyine ukavuga ati okay, ndamukubita ku kibuno n'ibiti, ariko atari ukubera ko ufite umujinya, kuko nubikora ufite umujinya ya ntago uri bube uri kumuhanurira, uri kwidefura ku mwana wawe. So no, ntago umwana icya mbere ntago akura ameze nk'umunyarwanda, ntago akura ari umwana w'umunyarwanda. Iri ryiza amahirwe iyo bamaze kuba bakuru ho gatoya, wenda bakaza mu Rwanda n'ibiti barabikunda, bakabona proud yo kuvuga ko ari Abanyarwanda, ariko ntabwo bafite imico y'Abanyarwanda, ntabwo bafite imico y'abana b'Abanyarwanda na gato. Se hari umwana ushobora kubwira Ntabwo umubyeyi wenda ngo mama na papa mureke tuze hano hantu, ndashaka ko tujya iwanyu dutahe. Ya njye umukobwa wanjye kuva namuzana mu Rwanda, kandi yagiye mu bihugu byinshi bitandukanye, aravuga ati mu Rwanda is the best place ever. Arahakunda. Sinzi niba namubwira ngo atahe mu Rwanda abyemere, simbizi, ariko yarahakunda. So nonono, ntabwo umwana aba ari umunyarwanda na gato. Ingaruka sinibaza ko nko muri disipline cyangwa imyitwarire hari ingaruka. Mu Rwanda hari abana bananiranye, naho umwana yakunaniye ntagaruka kubera aho muri. Abantu bajya bumva ko abana ngo abana b'i Burayi bananirana kubera ahantu muri, ntagaruka kubera aho muri, kuko abana ahantu hose umwana ashobora kukunanira. Ahubwo ni ukuvuga ngo ni ukuntu wamureze, tout simplement. Ni ukuvuga ngo n'iyo umurerera mu Rwanda n'iyo umurerera ahandi naho yari kukunanira. Abantu bajya bakunda kubivuga ngo abana b'i Burayi ibiki n'ibiki. Njyewe ukuntu uburyo babijajingamo, ahubwo njyewe mbona ari ibintu biri positive. Kuvuga ngo abana b'i Burayi ni abatesi, umwana agomba guteka, kamo ntabwo wamubyariye, Ngo ni umwana abatesi wawe ugomba cyane ahubwo. kumutetesha. Ni umutesi ariko de toute façon umwana wamutetesha cyangwa utamutetesha, iyo akuze akaba umuntu mukuru akajya mu buzima bwo hanze, ubuzima buramuvuna, ubuzima buramukubita. Ni ukubera iki rero wakwibabariza umwana wawe n'ibiki byose kandi n'ubuzima bumutegereje hanze? Najya mu buzima bwa buri munsi akaba umuntu mukuru, stress zizaza n'ibiki byose, so itetesheje umwana wawe, ibyo kudutangiye no umwana wa tesisimbiri. Ikindi bakunda kuvuga ngo umwana ni umutesi, kubera ko babona nk'iyo umubyeyi amubwiye ati kora iki, umwana ashobora kumubwira ngo no. Ariko umwana ashobora kuvuga ngo no nuko afite personalite yiwe, mind yiwe, yumva afite yisanzuye ku babyeyi be, ku buryo yakwexpressinga opinion yiwe, atari kwa kundi kumva umubyeyi abaje abana bagahita bajya kwijisha.
ugahita muzimya ntabwo umwana televiziyo wawe ako kanya. ugahita muzimya televiziyo mu kazi ya ntabwo abana baha umwana wa hano nyine ni kwari ukubera kwa kundi nyine wa mwana akoranye aba akusanzuye, ariko nanone nk'umubyeyi niba umwana wawe adashobora kukwisanzuraho nk'umubyeyi mu buzima azisanzura kuri nde? Ari wowe wamwibyariye, niba atakwisanzuraho ubwo wumva ko ibaze kuba mu buzima uri restrained ahantu hose, utisanzura ku babyeyi bawe, utisanzura mu kazi, utisanzura hanze kubera wenda ubuyobozi, ibiti byose, n'ahantu na hamwe ufiteho kwisanzura. Wenda noneho nimba uri wajya no mu rugo rwawe, wenda nimba uri umugore cyangwa uri umukobwa ukagira ibyago, ntushobore no kwisanzura mu rugo rwawe, ukabaho ubuzima bwawe bwose n'ahantu na hamwe wigeze ugira liberte. Kubera, no. Ibintu byo kuvuga ngo umwana arateta kubera ko ashobora kubwira umubyeyi ngo hoya, ngo ngiye numva ari ikibazo. Umubyeyi abwira umwana akamubwira ngo hoya cyangwa akamubaza ngo kubera iki, umubyeyi akamusobanurira. Icyo ni cyo kintu rero kitaba mu muco wa Kinyarwanda. Nimba umubyeyi akubwiye ngo ca hano, umva, niba ari no mu mavuriro haje kuko akubwiye ari umubyeyi, nta mpamvu yo kumubaza ngo kubera iki, kubera iki ntibibaho. Nanjye bijya bimfuna gusobanurira umukobwa wanjye, ariko ndabizi ko ariyo prostate. Umwana arakubaza ngo kubera iki, ukamusobanurira kugira ngo yumve ibyo bintu uko biri fesomari. Nibyo ndabyumva cyangwa ntabwo mbyumva, ndabihakanye. Prostate ibaho n'uko ndamubwira akora iki, kambwira kubera iki, nkamubwira impamvu, akavuga ati no, akavuga ati okay, noneho njyewe nk'umubyeyi ndagutegetse ngo bikore, ariko nabanje kumusobanurira. So ya ntanga abana b'i Burayi bateze, abana bo mu Rwanda ahubwo nibo bateze. Hanyuma se Mimi, wenda wowe uri mu mahanga, hari nk'ababyeyi ushobora gusanga bitaje izo nshingano twavuze haruguru, ukabona ko nta kintu umubwiye yarababyaye yego, ariko ibindi ubundi bazirwariza. Ya, ari umusenyi hano gusa cyangwa n'ahantu muri rusange? Wenda kubera mama Ababyeyi. ufite ibintu byinshi byo gukora wenda kuturusha, niko navuga, hari igihe izo nshingano zose zishobora gutuma umubyeyi atuzuza inshingano nk'umubyeyi ku bana. Aha. Hano rero ntacyo uzi. Umwana wawe, abana hano barisanzuye cyane ku buryo ikintu kitamushimishije nabona atishimiye arakikubwira. Usibye no kukikubwira, aragenda akanakivuga ku ishuri. Ku ishuri haba hari umwarimu, hari umukansula, hari ibi. Rero iyo umwana abwiye umwarimu ikibazo, umwarimu akumva ikibazo ntashobora kubikemura, biza muri counseling. Counseling bakaguhamagara ati ngwino, umwana afite ikibazo. Guterera iyo, sha, simbizi, ntabwo byoroshye. Hari ababikora ariko mbona babikora abana bakuru, umwana mutoya ntabwo ushobora guterera ibyo ngibyo. Zizuka ni n'itegeko ko umwana ajya ku ishuri, umwana atajya ku ishuri barahamagara bakabaza. Wenda inshingano ababyeyi baterera iyo ni presence emotionnelle nyine, kuba emotionnelle adahari, agaterera iyo. Ikindi wenda ni extra, abana ba hano baba bakeneye kujya ku ishuri, ariko en plus yo kujya ku ishuri aba akeneye kugira ama activities hanze. Aho ngaho ntabwo umubyeyi ari obligé yo kujyana umwana we mu ma activities, kumujyana mu ma universite n'abandi bana, kumujyana gusura abandi bana. Izo zose ni effort umubyeyi aba agomba gukora kugira ngo umwana we agire social life, hano kugira ngo umwana abone buruse muri université, agomba kuba muri université no mu kazi, agomba kuba afite amanota meza mu ishuri, ariko agomba kuba afite n'ibindi bintu akora hanze, aririmba, akora siporo cyangwa ibyo byose bimwongerera amanota. So Rizwa wenda ibyo nabyo ni byo. tugira twebwe. Ya, ibyo ngibyo nyine ni ibintu nko kugira ngo ubone scholarship nyine umwana aba akeneye. Ku mwana wawe wenda aba
ari muri football cyangwa ari mu basketball cyangwa aririmba cyangwa abyina utuntu nk'utwo ngutwo tugenda twongera amanota. Sinzi niba warabibonaga kuri CV, ko kuri CV wandikaho ibintu byose ukagera hasi ukandikaho hobbies. Sinzi rimwe niba na rimwe ukora CV ugasanga uko na niyo kuri. ufite. Abantu bose bakiraga ngo music na tasi. Sinema music na tasi. Ariko ni ukuvuga ngo muri company umuntu agiye gukoreramo, niba bari kuguhayaringa izo hobbies barareba bakavuga ati ibi bintu umuntu akunda cyangwa akora hari abandi babihujeho, bizamworohera kwiyitega muri company naho ngaho byose bihera. Mu mashuri baba bavuga ati uyu mwana turamuha bourse kubera ko akora amasiporo ibiti n'ibiti, donc ashobora kuvamo umusportif ukomeye akazajya gukorera ku gisiteke cyacu. Niyo mpamvu. So deja n'ahantu urabona kubera ukuntu tuba tuba mu nzu, ibintu byose bibera mu nzu, nta hanze, nta baturanyi, ntacyo. Uba ukeneye kujyana umwana wawe mu bintu byo hanze kugira ngo agire social life, amenye kubana n'abantu, naho undi aba abaye ari isolated. So ibyo ngibyo wenda umubyeyi ashobora kubilakingamo akaba yabiterera aho ngaho nyine, kubera ko niba ukora amasaha 8, 9, 10, 10, 10 nangahe ku munsi, biraruhije ko ukavaninga ibyo bintu byose. Ibyo ngibyo wenda ushobora gutereraho, ariko iby'ingenzi hano urumva abarimu abasifuye abo ku ishuri baba babicunga cyane. Ntabwo umwana wawe azajya ajya ku ishuri ngo agende atajyanye ibiryo cyangwa agende atangire kujya mu biryo by'abandi bana cyangwa ntumwishyurire amafaranga y'ibiryo, kuko akenshi mu mashuri haba hari amakantine wenda ugomba kwishyura cyangwa ari n'umuntu ntabwo ushobora kwambara inkweto zicitse cyangwa imyenda icitse, n'ibintu bigaragara. Umwana wawe nimba ari emotionally immature ku ishuri barabibona, kavuga ati umwana ahora atishimye cyangwa ari agresive cyangwa n'ibindi, bagatangira kwibaza impamvu, kandi impamvu bahita bavuga ati ni ibiri kuba mu rugo. Umwana iyo bamubajije rero wa hano, umwana wa hano sha, sindizi ukuntu waba waramuterorije ku buryo aciceka. Umwana uramubaza agahita avuga. Kurumva abarimu baba bari nice. Baba bari nice ku bana, ntabwo ari nk'abarimu bo mu Rwanda, abana batinya abarimu. Hano abana abarimu bakora ibishoboka byose ku buryo abana babatinyuka, babakunda. Donc ku ishuri rero umwana aba ari areze cyane ku buryo niba afite ikibazo arakivuga. Nakivuga barakwevolvinga. Nimba ari ikibazo kiri deep nko gukubitwa cyangwa iki, aho ngaho ni hari serivisi yitwa Child Protective Service, ni nka polisi ya famiye iri bube involved. Nimba ari fiziko umwana wawe aramutse avuze ngo arakubita, bahita baza kukubaza, kandi baza kukubaza bakabigira kese, bakabishyira muri dosiye. Nimba basanga ko ku mwana wawe umukubita cyangwa umuneglectinga, baramutwara. Burundi cyangwa ukajya kuburana? Baramutwara, ntabwo ari ukujya kuburana, baramutwara bakamujyana mu yindi famiye, noneho bagakorana nawe gusonginga ibyo bibazo byose. Babikemura, umucamanza ashobora kuvuga ati no, uyu mubyeyi ntabwo ari fit, noneho umwana turamutanga kuba muri adopsi. None se Mimi, turi kugana ku musozo, kuko twavuzemo ibintu byinshi byafasha abantu, ababyeyi cyane cyane kuko ariho twavuzeho. Ubungubu hari umubyeyi wumva ko bimugoye izo nshingano zose, cyane cyane uri mu mahanga, wenda nibwo akigerayo. Hari n'undi noneho witegura kujyayo afite abana batoya. Izo nshingano ni iyihe nama wamugira kugira ngo yiyoroshye, uburyo yakwiyoroshya kugira ngo ibyo bintu byose abashe kubigendamo neza kandi azabisohokemo neza. Sinzi niba navuga ngo ni ukwiyoroshya cyangwa iki.
n'inama ya mbere nakugira nuko aho ugiye ku ushaka community ubuildinge community ushaka community iyo ariyo yose uba urimo yababyeyi hari ama groupe menshi kuri Facebook hano nicyo kintu cya mbere nakoze nimuka uko nari ndi mu yindi state njya mu yindi nahise nshaka groupe z'ababyeyi ugashaka groupe z'ababyeyi byonyine no kuba umwana wawe yagize ikibazo ukaba wagenda ukaganira n'abandi babyeyi muri chat icyo ni ugomba gushaka community wa partenariat turi ibisimba biba en groupe aba ikiremwa muntu ntabwo twaremewe kuba isolated ugomba kugira groupe ugomba kugira abantu b'inshuti zawe ushobora kuvuga ati mfite ikibazo niyo ugiye kwandikisha umwana ku ishuri bandikaho amazina y'ababyeyi bakakubwira ngo muri emergency tubuze ababyeyi turakontaktane ni ukuvuga ngo ukeneye kugira squad yawe y'abantu bawe ushobora kuvuga ati natinze muri traffic mfatira umwana ku ishuri donc ibyo ngibyo ni ugushaka groupe wa partenariat ni ukuba involved mu babyeyi bo ku ishuri ry'umwana wawe ukamenyana nabo ukamenya abana umwana wawe yumvikana nabo ukamenyana n'ababyeyi babo ukamenyana n'abantu ahantu mu mazu ahantu uba muri community y'ahantu donc ugomba kuba involved muri community cyangwa ukajya kuba ahantu hari abanyarwanda ahantu benshi hari ama community y'abanyarwanda uba muri community y'abanyarwanda ugomba kugira mama squad cyangwa family squad y'abantu you know na bya bindi byo kugenderana n'abana b'abanyarwanda bakamenyana n'abana b'abanyarwanda izindi zose ni byiza iyo rero ukagira community ukagira aho muzajya mugira kuri anniversaire n'ibindi ikindi ugomba kureka kwihagararaho ukareka kwihagararaho nk'umubyeyi ukazajya umenya ko nubwo uri umubyeyi ufite limit z'ahantu ugera ukaba ukeneye nanone kugira izindi energy resourcing ukareka kwihagararaho kumva ko ibintu byose ushobora kubikora ukazajya umenya ati njyewe nk'umumama ashobora kubwira umugabo wanjye ati uyu munsi ndananiwe ndashaka kuryama nduhuke uyu munsi ntabwo ndi bushobore guteka ni take out cyangwa no kurya hanze I need a break nk'umubyeyi ukeneye a break ni ukumenya ngo umwana akeneye mama we na papa we ariko nimutareba neza mukajya muri izo stresse z'akazi no kurera abana n'ibiti ntimwerekeze nka kupe ibyo ngibyo nabyo ni ikibazo no kugomba kumenya ngo nkeneye help nkeneye break mukazajya muyifata mbere y'uko ibintu biba bibi nimba bikabije tuvuge wenda uri umusingo mama genzi abasingo mama benshi bavuze ati finally I can't do this alone akohereza umwana mu Rwanda umwana akajya kwa nyirakuru cyangwa kwa nyina wabo respect aho kugira ngo ufate umwana wawe ujye umusiga mu nzu wenyine cyangwa ujye muri izo risike zo kuvuga ngo bashobora kunya ku mwana muhereze muri famiye ajye aza kugusura nawe ujye kumusura igihe bizafata kugira ngo ushobore kuba uri kuri rero you know icya nyuma byaramushoboye kurera wumve uzabonera umwana asaba umwanya ntago waba warabyariye umwana ngo umubyare uterere aho ngaho azarerwe n'Imana you know so reba uvuga ati okay akazi kanjye kazajya kantwara igihe kingana gute umwana babiri batatu njyewe mfite kapasite ingana gute yuko umwana bamari presence ariko na emotionally bamari emotionally kuko niyo bagaje yonyine umwana azagusaba sinzi nkawe uri umuntu mukuru nanjye ndi mukuru ntabwo ibyo kuvuga ngo narakugaburiye narakwambitse wari ibyo ngibyo ntabwo ari njye wakubwiye ngo umbyare
niho wahisemo kubyara izo ni responsabilite zawe ikintu cyonyine mpa agaciro ni urukundo ababyeyi banjye bampaye nicyo kintu umwana niyo mpamba ya mbere waha umwana wawe ni ukumuha urukundo kandi mukuru kumuha urukundo ni uko uba uhari uri present ukamuganiriza mugashina ikintu byose dutekereza mu buto bwacu dutekereza good memories ibintu byiza byatubayeho byaraba ushoboye kurera pa financièrement nubwo na financièrement nabyo birimo wenda n'ikiganiro cy'uwundi munsi cyane cyane hano ariko usibye na financièrement niyo waba ukene ariko umwana wawe ubikunda azakura abyibuka avuga ati nubwo tutari twishoboye ariko ababyeyi banjye barankunda so emotionally ni urabona ushobora kwita ku bana bangahe kuko abana bawe uzabashyira hamwe mu kimire hamwe ariko buri mwana umwe ku giti cye uzajya ukenera umwanya wo gusangira nawe so rero ndumva ari izo nama have a squad umenye gusaba ubufasha umenye kuvuga kumenya limite zawe umenye gutabaza utabaze uhamagare uvuga ati ebana ndananiwe kanaka mfasha abana nawe nk'umubyeyi nawe ubyibuke utekereze kuri mugenzi wawe ube wamubaza uti uyu munsi ushobora gufata abana wowe ukagenda ukaruhuka ntabwo ushobora kurera wenyine ntabwo bishoboka tugana ku musozo ndumva twababwira ngo nubwo bikomeye ugeraho bikoroha hari igihe kigera bikoroha kuba umubyeyi ntabwo ari ukuvuga ngo hari igihe nta nubwo ari no kuvuga ngo hari igihe bigera ufite nyine ni bya bindi twavuze nta kuntu wabinganije urukundo umwana wawe aguha niwe muntu wawe niwe nshuti yawe niwe muntu uzagukunda kuva azahora mu buzima bwawe kuva igihe uzamumenya kugeza igihe uzarinda uvira kuri iyi si niwe legacy yawe niwe uzasigira ubumenyi bwawe niwe murage niwe uzasigira ubumenyi bwawe niwe uzasigira izina akavuga ati umwana wa kanaka so biri priceless kuba umubyeyi ku bafite amahirwe yo kuba ababyeyi umuntu utabyara agahinda bafite urakazi ngo uyu munsi n'umwana wawe ejo uzakuganira abuzukuru n'abuzukuruza so yes biraruhije ariko it's priceless kubona umwana wawe akura agira imyaka itanu icyenda umukobwa wanjye afite imyaka icyenda iyo ambwira ati ama big girl now cyangwa akambwira ati no izana amagroceries mutwaza amashashi n'ibiti slide kumubona arimo gukora amaspectacle ku ishuri ni umwana wawe it's priceless biraruhije ariko it's not impossible kandi at the end of the day ibikugarukira nibyo byinshi kandi byiza byiza cyane ngira ngo dushimire ababyeyi bose ahantu bari ari abibana n'ababana n'abagabo babo imana ibahe umugisha be bakora akazi gakomeye katoroshye abantu benshi batazi kandi abapapa nabo sa respect abapapa bari preza baba bari preza ijana ku ijana hari ahantu numvishije bavuga research yuko abana bakura bakaba abantu bakomeye abenshi majorite yabo ni ababa bafite bapapa wabo mu buzima bwabo abakomeza bakajya mu mayuniversite abakomeza bakaba abadogiteri n'ibiki majorite y'abo bana ni abafite bapapa wabo donke ba mama ni ingenzi ariko bapapa noneho bo ebantu ni akarusho so respect ku babyeyi b'abapapa biraruhije nyine nk'uko turi kubivuga biraruhije kuba umubyeyi kandi ku mugabo biroroshye ko abona ko biruhije akabita akagenda
So kuba haguma rero bagasitinga around ewan respect to you turababona ntabwo tuvuga ngo ntibahari turababona kandi turabubaha cyane. Cyane. So, wakoze cyane Mimi. Ngiye kukubaza utubazo dusekeje ariko uze kudushobora. Sinzi niba Okay. ukibuka imigani cyangwa wenda nk'ibisakuzo cyangwa wenda ntibavuga bavuga ujye ubibona ngira ngo Ngaho gerageza urani. naza kubiguteguza kugira ngo utaza gukopera. Gerageza. Biroroshye ariko ntibavuga inka ntirya ikora iki? Inka ntirya ikora iki? Kiriya gikura Irunga. Irunga. Cyangwa irarisha. Ubwoko bw'inka ikora iki? irarisha. Wagikoze ariko ibyo Irarisha. yaravuze bwa mbere na byo Irarisha. bisekeje. Ukuzana ariko kuzana birabikora. Ego biri kubigarura. Irarisha. Ya. Irarisha. Uzangaye gutinda, ntuzangaye guhera. Bavuga Muzangaye gute? guhera. Muzangaye gutinda, Ntabwo bavuga muzangaye gutya, bavuze guhera. bavuga gute? Ntuzangaye. Ntabwo bavuga ngo uzangaye gutinda, ntuzangaye guhera. Niko bavuga no? Uko mvuze ntabwo ariko bavuga. Ego, come on, okay. Zero, that's Ariko it. n'ubundi amagambo nayo ngayo ahubwo bica urukuri. Ntuzangaye gutinda, ntuzangaye gutinda, uzangaye guhera. Cyangwa se uzangaye guhera ntuzangaye gutinda. Eha. Yego. Nena navuze uzangaye gutinda ntuzangaye guhera. Baravuga ngo uzangaye guhera Uzangaye guhera, ntuzangaye ntuzangaye gutinda. gutinda. Ya. Kandi That akenshi makes abantu sense. barabicurika. Babivuga yino babicurika. Abicurika, nanjye ndabicurika, ya. Ibiti bakingisha mu irembo. Ndabizi ntabwo watuye mu cyaro. Ariko urabizi ko bibaho. Hari igisakuzo babivugamo ndetse ntabwo mbyibuka ntabwo mbyibuka Imyugariro. imyugariro ni ikihe gisakuzo kirimo imyugariro Sinyibuka nanjye. Ubutaha kizansinda. ndumva hari igisakuzo kirimo imyugariro umutwe wanjye harimo imisambi kandi ndabizi ko atari imisambi ibaze umuntu wakingishije umusambi No, sape, sape. Toma. Akatagira inka ntikagire umugeni kagura iki? Ubwo bwa mbere ije gusakuza barakumva. Ubwo ntiyumbwira ngo nyirabakangaza ngo mutaye, uyumbwire igisakuzo Ibyo ntabwo gisanzwe. kukikubwira ari kugishobora. Ako kantu rero ni agahanga k'ihene. Kubera iki ubwo ongera Nanjye usubira iki ngo katagira gisakuzo. inka Akatagira ngo inka katagira ntikagire umugeni kagura iki? kagura ihene agahanga Agahanga k'ihene k'ihene. agahanga k'ihene ni kabi nta n'ikintu na kimwe kirimo na umva ndakabonye agahanga k'ihene ni kana Nta mukorera kamaro n'isuku gafite. nta n'isuku nta n'umuco Abanyarwanda bazi ubwenge ndumva Rero, neza cyane utwo ni utubazo twa nyuma nari naguteguriye kugira ngo numve ko wibuka byibuze no kuvuga ngo soma, none ndumva ubyibuka ehe kandi ngira ngo sa byari byiza. none nanjye rero reka nkubaze cyane Ego. kuko uri umubyeyi ndabizi uri umubyeyi iyo wonyeje umwana amabere yose amabere yombi akonka akarangiza ntihabe nta kintu gisigayemo aba yabigenje gute
abayabigenje gute amabere aba yayagize gute ubwo icyo gikorwa cyabayeho nyine cyo kuba yashizemo ibere rimeze nka nta bibliya iri cyo nzi si ukukubeshya nanjye nagize ejo bundi reka mukubwize amabere aba yayahumuje bivuze ngo byo bintu bifitanye isano no ku nka n'inka zirahumuza akenshi akenshi konsa ku mubyeyi hari ibikorwa byinshi byo ku mubyeyi bihura n'amazina nyine y'ibikorwa byerekeye ku nka ariko urumva sinari nabwiye mama nyine bakambwiye mama nyine ati ewana yakumashereka yayamazemo ati amabere yayarangiye ati ramenye ngo ahumbe ya mimi reka tugushimire cyane kandi wakoze kuduha umwanya wawe uri umubyeyi mwiza ukomeze uri umubyeyi mwiza ngira ngo uzakomeza kudufasha n'abandi babyeyi kuko ufite ibitekerezo byiza kandi bigari cyane ngira ngo n'abantu bakurikirane YouTube yawe barebe ibyo ugenda ubereka ndetse no kuri Instagram uriho nyibutsa kuri Instagram ukuntu witwa amazina ariho amazina yanjye yose Ange Mumuhoza ego bagukurikirane kuko dukeneye muri iki gihe hari ibintu byinshi bibi biri kugaragara kandi abantu benshi bari kubikurikirana rero dukeneye ko n'ibintu byiza abantu benshi babikurikirana kugira ngo wakoze nawe wakoze nawe kugira iki gitekerezo no kubutegura bino biganiro urumva tuba twunguranye ibitekerezo byinshi antuka nyine ndasapotinga cyane abamama bafite vijoni ubwo nawe mukize kuri jite y'abamama bafite vijoni nicyo dukeneye cyane cyane mu Rwanda kugira ngo n'u Rwanda bigire ababyeyi bafite ibitekerezo byiza baravuga ngo behind a strong woman there is a behind a strong man there is a strong woman yego abagore rero niho ruzingiye kubera icyo ariko ibintu bikomplika niho ruzingiye ego mimi wakoze reka dushimire n'abakunzi ba The Light TV ndetse n'aba mimi mu gikari imana ibahe umugisha batarakora subscribe kuri The Light TV bayikore share like na comment zirakenewe cyane ndetse no kwa mimi mugereyo bakore subscribe dufatikanye n'ibibazo byanyu yego n'ibibazo yego wakoze cyane bye amen bye bye.